Ubwangati n'umusuzi birapingana. Iri ni isebanyabuhanga. Hano ngiye kwita nsinda, mbaza ngo kubera iki? Kubera iki? Harewe. Cyamenya kuma muri aho ngaho kugira ngo ni imikino mwizanishwa ibintu by'amahane aha ngaha. Nibura iyo ugura super dipisi umuhondo kugira ngo ni vate zone. Sena 200 wayidi mubuzanire action aducitse atari ukubera wowe wirukanka umwana w'imyaka 2. Ubwo se ko wagendaga wisigaza inyuma usanga yanyishe, byari kugenda gute? Wari gupfa. Ese izi ni yuweni ni yuni harya ubu ni iki niko wowe ureshya utyo ra? Umugore wanjye angana nk'isupageti no muzingazinga. Wagitutse umusore, urabona turi bugereyo. Ukubitwa n'umugore. Ese ubundi uri kwitoza gukina n'ihe kipe? Umva, nyishyura amafaranga yanjye, ari amashoti yose se wateragara y'ubusa. Umbere harimo na za kufa. Mwego ko zari free kick. Biramusekeje nyine. Ariko yewe. Dufite ufite angahe? Sense. Mbese ubu ko mbona ukiri muto yawe, urayishyurira cyangwa hari undi muntu uri buyikwishyurire? None si inkoko igurwa imyaka cyangwa igurwa amafaranga? Nyishyura amafaranga yanjye. Niza noneho nkwishyuriza, niza nkwishyuriza. Okay, ufite amayinite? Ntayo mfite, ntayo mfite. Okay, nigurije 2. Ngo utuye he? Nyamirambo. Iyo rukaragiye kwica undi muryogo. Ahubwo we mana we, ahubwo nibagiwe insina we. 17. Tubuze indi minere. Kurumva mutangira guhinda nabi. Nyine wasanga irwaye COVID. Ntakwica rero. None ndakubaza, uzi indwara yitwa coronavirus? Koroneri we turaturanye.